Le gouvernement de la République démocratique du Congo a annoncé qu'il envisageait de suspendre tous les accords avec le Rwanda, qu'elle accuse de soutenir divers groupes armés sur son territoire. Après le Conseil suprême de défense, le ministre de la Communication et porte-parole du gouvernement a déclaré que le groupe exigeait que le Rwanda retire ses troupes sous le couvert du M23 de son territoire. Le Conseil supérieur de la défense a pris des mesures suivantes. 1. L'exigence faite au Rwanda de procéder au retrait immédiat de ses troupes sous couvert du groupe terroriste M23 du sol congolais. 2. La demande formulée au gouvernement de la République démocratique du Congo de suspendre tous les protocoles d'accord, accords et conventions conclus avec le Rwanda. L'escalade des tensions entre les deux pays est intervenue après que le mouvement du M23 s'est emparé lundi de Bunagana, une ville clé de l'est de la RDC. À la demande du président kényan Uhuru Kenyatta, des chefs militaires des pays de la communauté d'Afrique de l'Est doivent se retrouver dimanche pour mettre au point le déploiement de la force régionale visant à rétablir la paix. En raison de la suspension de ces accords, est-ce que c'est quelque chose qui est sur la table pour le Rwanda ? Nous, on s'inscrit dans une logique de recherche d'une solution pacifique à ces différends. Et il y a des mécanismes régionaux qui sont en place pour résoudre les problèmes de sécurité à l'est de la République démocratique du Congo. C'est dans cette logique que nous nous inscrivons. Et donc, en ce qui nous concerne, nous n'avons pris aucune décision allant dans le sens de rompre les relations diplomatiques. Et je ne crois pas qu'une telle initiative viendrait de notre côté. Radio umwe uyu munsi turi ku wa mbere itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ni 2022 tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe na Reverend Christine Coleman. Reverend Christine Coleman mwamutwumva ngo musuze bakunzi ba Radio umwe musuze n'abanyarwanda ndetse nabumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere bose. Yego bavandimwe aba basaza banje bakuru banje barumuna bose ndabasuhuje mwese kandi ndagira ngo mbabwire ko narimba kumbuye hashize igihe kirekire rwose ntabwo naherukaga ku radio y'ubumwe ariko muri abagaciro ntabwo nabibagiwe mu mitima yanjye muhoramo. Ubwo rero nicyo gihe Imana yagennye rwose cyo kuzakorana namwe ndanezerewe ndabasuhuje muraho murakomeye nizere yuko mumeze neza natwe ku ruhande rwacu turaho turashima Imana kandi ikomeje kutwereka ubuntu bwayo no kuduha imbaraga zayo. Murakoze cyane muri sanga mu kiganiro cyacu uyu munsi. Murakoze cyane Vivian Christine. Nkaba nifuje ko rwose nk'uko nsanzwe mbizi ko uhoza ku mutima akarere k'ibiyaga bigari aho buri munsi rwose tuba tukubona ugasengera ukifuriza imigisha ukifuriza amahoro. Nkaba nifuje ko uyu munsi tuza kuganira ku bijyanye n'umutekano mu karere inama yacogamo n'ibindi birimo kugenda bitambuka ariko cyane cyane ku iki kibazo kino cyo twabonye ko ejo twabonye itangazo rya polisi rivuga ngo hari abitwaje ibirwanisho ngo barashe kuri bisi itwara abagenzi ariko abantu bakaba batavuzeho rumwe kubera ko bakeka ko hari ibindi byihishe inyuma cyane cyane ko muri iki gihe cyo gutegura cogamo cyangwa se muri iki gihe tubona ku Rwanda arimo gushaka gusa naho rwiyenza haba kuri kote ya Congo mu majyaruguru cyangwa se kote yo hepfo ashobora kuba Burundi cyangwa n'undi muri Congo. None Christine nkaba nifuzaga ngo tuganire mu bijyanye n'umutekano wa umutekano muke iyi ntambara irimo itegurwa muri Congo ariko ndifuza kugira ngo nkoze nimba hari icyo wavuga ku itangazo rya polisi twabonye ryasohotse bivuga ngo abitwaje ibirwanisho ngo bategeye muri Nyungwe imodoka ya rutiki itwaye abagenzi ngo bararasa ngo hapfamo umushoferi n'umugenzi ariko abantu benshi bakaba bakomeje kubikemanga bavuga bati
ayani ya mayeri ya Kigali iyo barimo gushaka gukora ikibi babanza gusa n'abakora itekinika kugira ngo abone urwitwazo rw'ibibazo biriho cyane cyane ko n'abavugaga bati wasanga ari kugira ngo baburizemo ko iyi nama ya cokoma izaba irimo kuba batazabaza ku bya police sabagina hari ibintu byinshi abantu bagumye kuza bavugaho aho navuga indi se Revera Christine mwe murabibona mute kiriya gikorwa hari amakuru mwebwe mwaba mugifiteho kubera ko biyagaragara ko abanyarwanda bakeneye kumenya ni iki cyabaye mu byukuri Revera Christine ye murakoze kubaza kuri icyo kibazo kuko ibintu ni ngombwa ko bivugwa Imana dukorera n'Imana ikomeye yatubwiye ko ubwo twasengaga rwose ibintu byose bizajya bikorerwa mu Rwanda niyo babikorera muri za mutamenwa ko Imana izabishyira ku mugaragaro kuko ni ngombwa ko isi yose imenya ibyabaye nkuko rero bivuze biriya bise ko ari abasirikare ba FRN barasheriya modoka ndagira ngo mbabwire rwose ko mfite amakuru nta kintu kiba mu Rwanda ntamenye njyewe sinjya no gushaka ayo makuru ariko Imana irabinyereka ubwo rero uko byagenze iriya modoka yari irimo abagenzi baganaga muri Rusizi ari abantu bafite barimo abamama barimo abakobwa bakiri bato umushoferi w'iyo modoka yitwaga Isa hari harimo abantu benshi noneho igeze muri Nyungwe nyine hari rwagati abantu barayirasa ariko uko polisi yavuze ko ari FLN aho rero njyewe nagiye gusenga Imana irambwira iti ntabwo ari FLN inyibutsa ibyari byabaye umunsi ho mbere ndaza rero kubikubwira umpaye rwose umwanya ntabivuga umunsi mbere icyari cyabaye hari itangazo bari bashyizeho rivuga ngo M23 yahanuye indege y'abasirikare ba Congo byari biri mu gihe byari biri mu binyamakuru bikomeye byo mu Rwanda bwiza n'ibindi noneho ibi nabyo ndabireba ndabitomoza mbaza Imana irambwira iti koko tugiye kuverifiya muri Congo guverinoma ya Congo iravuga ngo ibyo ngibyo ni ibinyoma ariko se ni ukubera iki bari bavuze ibintu nk'ibyo by'ibinyoma FPR igeze ahantu iri gukora muri propaganda gusa fagite ntabwo zikiri importa kuvuga ukuri ntabwo babyitayeho cyane niba ukuri kutarabaha inyungu ubwo rero ibyo bari babivuze ngo kugira ngo batume abazahirwa nyine barakara cyane urabona kuri muzahirwa yinjiye akagenda akarasa wari ku ruhande rw'abanyarwanda bari baragira ngo bashyiremo nyine indi resanse ku muriro noneho bakine akarita muri 94 abazahirwa bakore ubwicanyi noneho na Kagame nawe akuremo ya karita yongera ikina ati ndatsinda igitego njyewe ndi victime n'abantu banjye nimureho ko twitwaye neza ku mupaka noneho amahanga yose atunge urutoki Congo nubwo Congo yari ifite argument yo kuba yatsinda ruriya rubanza haramutse hari ubaburanishije niba ari abanyarwanda batera cyangwa niba ari koko M23 ibyo rero byarukujijisha ibyo ngibyo byari umutima mubi kugira ngo barakaze abanyekongo ariko Imana igira amaboko akomeye ifite imbaraga zikomeye abanyakongo bose bahise bavuga bati reka ntabwo tugiye muri iyo myivurumbaga tanyo ntabwo tugiye mu burakari bari aba Denis Mukwege n'abandi bose bakomeye muri Congo baravuze bati mwere kugwa mu muri trap twabyita mu mutego w'umwanzi noneho rero ibyabaye ejo byaje bibikurikira nabyo rwose ukabona ari propaganda ubwo rero ukuntu byagenze amakuru ndayakubwira ndayazi neza bageze aho ngaho bari mu rugendo bagana kuri Rusizi umusirikare araza arabarasa ariko umusirikare wabarashe ntabwo ari uwa FRN FRN se yabarashe ko FRN batakivuga ko batemeraga kwibaho kwabonaga batayahaye agaciro kuki bari kwiha agaciro none se FRN araje gutera
ngo abasirikare babahageze mu minota mikeya urumva mu minota mikeya niba kuko ari cyo gihe byabatwaye umuntu bari kumufata bari no kumenya ahantu byaturutse ubwo rero abantu babizi bakoze comment abantu benshi bakomeje kwivugaho nongeho nibyo Imana iba yanyeretse tuza kubona yuko ni FPR wenda ishobora kuba yarabikoze kuko ikibazo nta wundi ufite inyungu zo kwica Abanyarwanda kwica ni sinyatire ya FPR kwica ni kirangamuntu cya FPR ntago nta wundi munyarwanda ufite gahunda yo kwica n'ukuri wabaza abantu bakuze abantu bazi izira ntambara bari kubwira ubwo rero abantu bamwe bari kuvuga bati urabona ko Kagame giye gutangira kandi mu bintu Kagame izababaza njye ubimbwire ndabizi mu bintu bazabaza bazababaza bati uyu musaza wacu rusese bagina ni ngombwa ko mumurekura ibyo ni ibintu bizaba biri muri gahunda ya Kagame ubwo rero baravuga bati tuzababwira ngo iki twiteye tukirasa yaba arimo birashe gusa ariko barasa Abanyarwanda batakoze icyaha Abanyarwanda babere bati tujye tukarasa aba Banyarwanda tukabaha arigima ko FRN yateye bahita bavuga bati ibi bintu ni seriye kugira ngo kuko FRN itere kandi twebwe Kagame twaje duturutse si yose tuje mu Rwanda ibyo ni ukuvogera umutekano wacu ubwo rero ni ya amatekinika yabo ni uko byagenze ariko hapfuye abantu benshi urabona kuri yatangazo ryavuze ko hapfuye abantu babiri gusa ariko ngo abantu bari muri iyo modoka yose ya ritiko ndumva nanuca ko ntabisobanukiwe neza ariko nzi ko ari ishami cyangwa se ishyirahamwe ry'amamodoka atwara abantu ziriya bisi zabo ni bisi ziba zinini ritiko ni kompanyi y'umuhungu wa Kagame ya cyomoro imwe yatumye izindi zose ziva mu mihanda bavanye imizara na ritiko ubundi ritiko yatangiye ijya Kigali Ruhengeri Gisenyi ubwo ndumva ko noneho yafashe n'umuhanda cyangwa ugura byumva ko igihugu cyose bagiye kukigarurira yee urumva rero iriya bisi nk'uko zibona ntabwo ari bisi ntoya iriya bisi ngo yari irimo abantu benshi nta muntu n'umwe warokotsemo ariko bo babeshye ngo ni abantu babiri ubwo rero wenda nk'abazima abantu cyangwa bafite inshuti mwabaza muzatomoza muzasanga neza atari abantu babiri kugira ngo abantu bajye gupfa bari kuzira ngo Kagame we agaragare mu mahanga neza rusasabagira agaragare nabi abantu kujya gupfa bari kuzira itekinika ngaha ahantu u Rwanda rugeze ubyumve ibi bintu bikwinjiremo ukanguke ushiri ku bwoba uhaguruke wirwane kuko ibi bintu birakabije birarenze devera Christine reka nkubaze hari ikintu nanjye cyanteye kwibaza ntabwo nciye mu ijambo ndagira ngo aho hantu utaharenga nta kugize icyo mpa kubaza ya komunike yatanzwe na polisi yandikishijwe imashini bigaragara ko yarisa noneho hahandi bashyira itariki bakoresha ikaramu bashyiraho itariki 18 biyandi bigaragara ko bari bayanditse mbere bakohereza abantu bari buze kujya gukora iri operasiyo ba bantu barangiza gukora operasiyo bagahita bahamagara bati akazi turakarangije noneho bagahita buzaho itariki imashini yanditse iri yatangazo ryose yananiwe gushyiraho itariki mpaka kugira bikwereka ko hari amaretre aho rateguye bahita buzuzaho amazina n'itariki kuko ubonye ko iri ryatangazo hari abanditse ngo Rw.18 bigaragara ko itangazo ryari riteguwe na mbere y'uko biriya bintu biba ahubwo dukeka ko umuntu waba yarakoze biriya bari bohereje barangije akazi bahamagaye bati deal done noneho bo bagahita abonye ikingira ku itariki ariko ibintu byari byatse mwe mwayibonye gute ririya tangazo muri rebyo uko ryubatse yewe ahubwo ndagushimiye kubera ko wenda abona wabikoreye analyse ngewe nta nubwo nigeze nkora analyse ariko ndaza kukubwira ibindi bijyanye n'izo analyse byawe byuzuzanye njyewe ubwo narabibonye
mbibona gutyo iyo mbonye ibintu nk'ibyo ikintu nkora no gusenga nkabaza imana se mana koko niki dukora ngo dukize abanyarwanda niki ubwo nge nagiye mu byo gusenga njya no mu byo kuvugana n'abantu dusengana gusa ariko ibyo uvuze ndabona ko ari ukuri kuko njyewe nk'umwadini nkikora admin kera mbere yuko wenda ninjira muri iyi mirimo y'ubupasiteri nkiri umusekereteri niba nanditse ibaruwa nkandikisha ordinateri nkajya no guprintinga ntabwo nasigaga ahantu nandikisha intoki iyo ngingo rero uzanye ni ingingo ikomeye ahubwo ibintu twagombye kubikora analyse tukabishyira mu cyongereza tukabyohereza hariya muri UK tukabyohereza cyogamo tukabyohereza Commonwealth bakabimenya njyewe rero ikintu nashaka kukubwira kijyanye n'ibyo kibinyemeza iyo mpanuka ikiva njyewe nahise mbimenya muri iyo minota muri ako kanya nahise mbimenya none wari igitangaje iyo mpanuka ikiva nta n'isaha yari yashira itangazo wari barisohoye ubwo se wabisomanura gute iyo abantu bakoze agisida bagapfa wihutira kubatabara ntabwo wihutira gukora itangazo itangazo ni ikintu cyiza nyuma warangije kuvugana kuguru wenda tuvuga niba bazanye kajugujuye kuyo kubajyana mu bitaro urabona aho muri nyungwe ni mu mashyamba ibyo ni ibintu ukora nyuma ubwo rero itangazo gusohokera rimwe nuko agisida ibaye nako reka twere kubyita agisida ubwo n'ubwicanyi bubi bw'agashinyaguro ibyo ngibyo rwose birerekana itekinika ubwo ubundi ari mu gihugu kizima mu gihugu kigenda ku mategeko hagombye kuba investigation kuko iyo ni ingingo ikomeye kandi ifatika ni hahantu bibajije mu itangazo uri mumanuka uri soma hari abajya bakavuga ngo abo barangije gukora ubwo bwicanyi ngo bigaga ko ngo bambukiye ku mupaka w'igihugu gituranye ariko ntibigeze bavuga ni Burundi cyangwa ni Congo iyo confusion nayo ni ikindi kibazo Reverend Devera Christine ni ikibazo kirimo rwose nkeka ko harimo ikintu cyihishemo kuko nari yatangaza ubwaryo riri fru ntabwo risobanutse ariko wabireba ukabona ko ibi bintu byakozwe na RDF muri gahunda yo kugira ngo bagire uburyo bajijishamo ibintu batazabaza ibintu muri programu bifite bihuriye na process bagira yee ni ngombwa rero ko abanyarwanda bumva ibi mugenda mu byumva niba mujya kuri za Twitter niba muri kuri za Facebook ndababona ni ukuri abanyarwanda ndabashimira mwarakangutse muri kwandika muri gukora ariko noneho reka dushyireho natwe ubwenge tubigire professional mujye mu byandika mu cyongereza noneho n'abanyamahanga babimenye aho rero uvuze ku mupaka n'ukuri nabyo biratangaje kuko tuzi yuko ubu ngubu kubera biriya bibazo byabaye muri Congo umupaka urafunze none se abo bantu binjiye ku mupaka wa Congo ufunze ko numvise se ko n'umupaka w'u Burundi ufunze abantu binjiye ku mupaka ufunze icyo ni ikibazo ni nacyo kintu abantu bibaza hari iminsi myinshi ishize abantu bagiye kugenda bumva bakunze kumva ngo FPR yatatse ibirindiro bya RDF financing yatatse ibirindiro bya RDF ntibigeze bagira icyo bavuga barabicicikaga nta naho namwe twumva ngo FPR ngo yatatse nabo baturage ahubwo ikigaragara cyo biriya byarabaye muri cyagiye bashaka gutera inkambi za Congo uribuka ko bagiye bakajya muri bari abagugwe bakabarimbagura igihe madame Orbot yari yaje kubasura kugira ngo agire sentiment noneho babone ikibari cyo kwinjira muri Congo ukabona ko ari ibyo barimo kubamo kubera ko twibuke ko mu majyepfo burya bafite red tabara yabo nayo urumva ko arimo gushaka uburyo bayisasira kugira ngo binjire naho binjireyo mu by'ukuri Rev.Pastor Christine uriya ntabwo ubona ko ari kwa gutekinika kwa FPR ari kubijyana no kugize bwa nabe
n'ubutekinika n'ubugizi bwa nabi n'ukumena amaraso y'abanyarwanda kubusa ibi bintu birarenze ibi bintu ntabwo ari ibintu byo kwihanganirwa ibi ni ibintu bigomba gukwizwa mu binyamakuru hose njyewe ntabwo nzi niba wicaye njyewe narangije kubitraduza ibyo ntraduza ndabyohereza mu banyamakuru hose no muri UK nabyoherejeyo numva rero ko abanyarwanda bagombye gukanguka ibingibi ni itekinika ijana ku ijana nta nubwo ugomba kuba uri umuntu wize criminal investigation ibingibi n'umuntu rwose warangije primary ariko afite ubwonko agatekereza afite ibitekerezo bizima rwose yabivumbura ni rya tekinika ni ya sinyatire yabo nyine ni kwa gufifika nta kindi banyarwanda mufite abantu benshi mwabuze wenda bari muri yo bisi n'ukuri nimuhagarare hamwe nimutirwanaho FPR irabamara n'ugutekinika n'ugufata ingamba aho umuntu wose ari n'ugufata ingamba ni bimwe bavuze ngo urabesha cyane ariko wageraho ukibeshya FPR bwiyagara ko itagishobora ibintu by'itekinika ye nibyo rwose nibyo rwose mumbabarire nise ko nyihari umuriro wanjye warugiye mumbabarire ndi gucomeka ntakibazo rwose ndabona ibintu bimeze neza nagira ngo dukomezemo noneho hari ikintu nagira ngo twongere tuganireho ku kintu kijyanye n'umutekano mu majyaruguru ya Congo mu majyaruguru ya Kivu aho ejo bundi twabonye amatangazo aho habaye inama ikomeye yari irimo mu yayobowe na perezida wobita Felix Antoine Chirombo yarayoboye inama yitwa ngo ni Conseil Supreme y'umutekano aho bafashe ibyemezo bikomeye icya mbere gusaba u Rwanda kuvana ingabo zabo mu majyaruguru ya Kivu zirimo kurwanira yo zita M23 cya kabiri ngo amakontra yose cyangwa amakoro yose bagiranye na Congo bagiye arasheshwe bikwereka ko kuva Kabila aba perezida hari amakontra menshi y'u Rwanda rwari rufite mu gucukura amabuye y'agaciro ayo mpamvu ubona u Rwanda rwabo rwa mbere muri mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro saho gusa ni amakompanyi menshi cyane burya yakoreraga muri Congo harimo n'aya za communication bari barexije leta ya Congo ibintu byinshi cyane ariko tukaba twaje no kubona ko noneho memo n'abadepite umunsi w'ejo basabye Felix kudeklara intambara ku Rwanda ibi bintu mwe muri mukurikiranamo gute ko iriya RDF muri tiketi ya M23 hari yazabunaga naza rumangabo za rucuru turabiza bariyo kuko ugikanumbuka ibinkomere ziriyo cyangwa abagwayo turabimenya kanumbi haruzi inkomere mu Ruhengeri Gisenyi Butare inkomere zimo kuva kuri ya rugamba ruva muri Nord Kivu cyane cyane hariya za Cyumba za Cyanzu za Runyonyi n'abandi hari ubu n'imirwanda iri hafi na Rucuro turimo turabibona amakuru abatugiraho ni RDF hari yita M23 kandi twanabonye ko Departement d'État y'ubanye n'amahanga ya leta ya Amerika yemeje ko ingabo za RDF ziri muri Congo memu na ambasaderi wa Amerika y'Ikinshasa yarabyemeje ONU yarabyemeje Communauté Européenne yarabyemeje mu by'ukuri Kagame nk'uko yari yabivuze ati ngiye muri Congo nta muntu nzasaba uruhushya babahakana ariko ibihugu bikomeye byose byemeje ko bahari kandi ko za sécurité ziba zibabona ubwo twabonye ejo bundi kuri TV 24 aho umunyamakuru abaza ministre wanjye n'amahanga Vincent Biruta ati kurimo guhakana ngo ni muri Congo pare wanyu Amerika yabyemeje ukabona umugabo arimo areba nk'igihore turimo turibaza ngo ibintu birerekeza hehe none Rev.Pastor Christine Coleman iki kibazo urakibona gute kubona abakongomani basaze basizoye bati mwatwishe kera burya si buno iki noneho tugiye guhangana kandi ukabona ko noneho
na bwa bukungu Kigali yarubakiye kubujura kwiba Kongo bakavuze bati forget it ama kontra yose mwasinye n'igihugu cya Kongo arasheshwe iki kintu ugifite aya makuru ugifite buye gusasenguzi n'ingaruka zizajyana ni bituma kubonamo bitambuka ku gihugu cya Kongo cyatewe n'igihugu cy'u Rwanda mu izina cyangwa muri etiquette ya M23 umugati barawubuze ni bakenyere rwose nta kundi byamera uwo mukate baturukaga muri Kongo barawubuze byarangiye ndashima imana ko abazayirwa barakangutse mu gihe imyaka myinshi bari basinziriye n'abakangutsemo bake bakagenda bakangura abandi ubudahwema none igihugu cyose cyarakangutse igihe cy'imana cyarageze babazayirwa muri 94 bo muri 96 ntabwo aribo bazayirwa Kagame ahanganye nabo ubu barakangutse abanyamerika ndagira ngo nibutse abatwumva ko abanyamerika barangije gukora divorce n'u Rwanda barabirangije niyo mpamvu bakomeje bashimangira bati muri yo turabizi uti gute erega sinzi niba warabonye cyangwa warumvise ko hari raporo ya Seya harya niko tuyita Seya Seya yaraje kandi uzi ko bariya ni abantu bakomeye bari ku isi yose na abantu bazi ikiba muri buri rugo rwose rwa buri muntu washatse kubimenya babona conversation z'ibiganiro byose bamenya ahantu hose wajya ukoresha tekinoloji baba hazi igihugu cyo waba urimo cyose wakoresha tekinoloji ubwo rero hari raporo ya Seya ariko nge sine nabonesha amaso gusa hari umuntu wo muri Washington DC wampamagaye ati se wayibonye ati iyo raporo yemeje yuko bari muri Congo ubwo no kugira ngo se ijye kubivuga nuko ibizi ikindi si ibyo gusa ariko se abanyarwanda cyangwa isi yose ni ibigoryi kuki wumva ko ushobora kugenda ugakura muri bya binyoma byawe igihumbi ukaza ugaha abantu wibwira ko ari ibigoryi abantu bose barakangutse abantu b'ibigoryi nta bandi nabica n'abarimbura n'abantu barakangutse none se iyo tujya tukumva ngo ibitaro byo mu majyepfo ngo byuzuye intembe z'abasirikare ngo byuzuye indembe byuzuye abantu bacitse amaguru byuzuye abantu bacitse amaboko abantu nyine ukumva baravuze bati nyamara musenge mu Rwanda hari intambara ariko u Rwanda rukavuga ngo nta ntambara ihari ahubwo tukumva ngo uri muri Congo ubwo rero bivuze yuko hari abantu bari kugenda bagatunda izo ndembe bagatunda abantu bapfiriye ku rugamba mu gihugu cya Congo amafoto arahari amashusho arahari amavideo arahari yerekana imodoka nyinshi za ambulance ziza zitunda imirambo ziza zitunda ikiraho hantu wababaza ati ko barasanira muri Congo ariko ibitaro by'i Kanombe bikuzura nkanye amakuru mfite ya mirwano y'umwe bishize ubwo barasaniraga ikibumba na Rumangabo hari abantu bahagukomerekeye harimo n'abakapiteni bagera kuri 3 barwari i Kanombe ndabaza amazina ntabwo nayavuga hari wari uyoboye batayo wahaguye muzi izina sinamuvuga ayo makuru yose tuba tuyafite naho bari ku rugamba amakuru atugeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi amakuru atugeraho kuko na mbere y'uko binjira muri iriya mirwano mu mayiniti tuba tuyafite abatugeraho ahubwo bavuga uti uretse ko abanyarwanda wenda basinziriye barasonera muri Congo hakuzura ibitaro by'i Kanombe abantu bashize Christine kandi intambara yakomeye kandi safeke komanse ntaho byari byanyu niyo intambara yagatangiye ye intambara ntaho byari byagera ubu nibwo bigitangire mu myaka yose twabonye sho za Kagame ahanga yarwanya atsinze ubu rero sho mugiye kubona ni sho y'Imana Imana nayo izakora sho kubera ko Imana izaza guhorera amaraso y'Abanyarwanda y'Abanyekongo n'abandi bantu bose bishwe n'inkotanyi inkotanyi zaraburiwe ziti mwere kwica inkotanyi zirica zitama kwica ubu rero aho bigeze njye Imana yarambwiye ngo ikinyoma cyose kigiye guhinduka inkota
izica nyiracyo ngo itekinika irya ryo ryose ngo rigiye guhinduka nyiraryo naryo ribi igikoresho kimugirira nabi ubwo rero umva intambara nibwo igitangira iyi ni show y'Imana reka njyewe ku ruhande rwanjye nakwibwirire yuko njyewe ntabwo numva ko ari intambara ya Kagame n'abanyekongo njye ndabona ko Imana ibirimo ndabona ko ari show y'Imana igiye gutangira uhoro navuga ngo nimushake popcorn mwicare kuri couch ariko sibyo gusama nasenge kuko show igiye gutangira ikibabaje nuko buri gihe ibintu nka bira bibaye hapfama abantu benshi binzira karengane ariko kore mani amakuru tugumya kubona Rwanda mwe amezi ashize rwari muri stoka masasu washura nko kubamarisha ngo amezi atandatu ntabwo araya bashaka kurwanisha nari abari mu kurwanisha muri Kongo wabonye ko bari abantu muri RDF M23 bafite ibikoresho rwose byinshi cyane ngo bafite byibuze stock amakuru atugerwaho ayo bamaze gustoka yamamaza nk'amezi atandatu ako kibazo uti igihugu nka Kongo stock cy'akinara cyayibone yari yose kandi ntambara yaramutse declare ukaba kwa tugiye kugwana no Rwanda mu buryo bweruye ibihugu ku bihugu icyo gihe ntago babi bikiri iyi ntambara tubona bihindura isura bikazamera nka cyagiye cya Kitona ubwo hari Zimbabwe hakaba Malawi hakaba Angola kuri side ya Kongo hakaba no Rwanda no Burundi n'igihugu cya Uganda kuri side y'u Rwanda kwa kwibaza ngo izi ntambara Kagame ashaka gutera nkuko maze iminsi mbabwira nti ni intambara ya nyuma General Kagame agiye kurwana nataye itsindi za muhitana byo rwose ni ibisanzwe cyane kuko nyitugo bose izi zifaze bazinyuramo byo ni ibintu byigaragaza navuga ngo izi ntambara agiye guteza zari ngombwa cyangwa ni kwa kwishyura hejuru akaba ari ijyanye mu mishinga imwe ikomeye kugira ngo ayirealize cyangwa ayigereho bikamusaba kujya guteza umutekano muke muri Congo kujya kwibayo ku buryo n'ubu ngubwo akunywa navuze bati amasezerano yose twagiranye turayakopye Kagame sinzi niba azavana amafaranga guhemba n'abari abasirikare cyangwa kwishyura ziriya rwa za Rwanda n'ariya amahoteli yubatse ayubakiye mu byibano kandi byibano buriya nta garanti biba bifite reba karabaye nk'ubu barabakopye kandi amasezerano Leta y'u Rwanda yagiranye na Leta ya Congo ni menshi cyane kandi yose yarayo gusahura igihugu cya Kongo mwa bivugaho iki kintu ye rwose icyo nabivugaho harakavideo gaherutse gucicikana rwose imana ndayishimira kuri WhatsApp ariko n'abantu bagira gutya bagacisha utu video turyose harakavideo bacishijeho sinzi n'ora kabonye ahantu Kagame ari kuvuga ngo nibagire vuba ngo abataka ngo nibagire vuba ngo ndi kuribwa ribwa ngo ndi kuribwa ribwa ngo kuki bari gutinda ha uko gutinda tinda wavuze rwa kwageze kuraje njyewe ndabona yuko iriya ntambara ntabwo yakagombye kubaho mu bisanzwe kuko ufite igihugu cyawe warubatse warasahuye nibuze se wagombye kwicara muri byo wasahuye ukaba ari byurya ugahagarikiraho ariko burya akaboko kasahuye gahora gashaka gusahura buri gihe kandi umunyabyaha umwicanyi ntabwo agira amahoro kuko ahantu hose abari mu rwikekwe njye mbona wenda ari nko kuvuga ngo okay twarishye cyane ubu rero ntabwo twagira amahoro tudakontroye hari ahantu habereye mapping report tudakontroye hari ahantu hari zahabu donko nta mahoro bafite kuko barabikeka ko ari umuntu wahatukaje kubataka ubwo rero bakavuga bati twebwe na Museveni reka dushyire hamwe dushyireho ampiri himahutu tugende tuhagere ahacu ariko ibyo nabyo nuwahabaha ntabwo byaba umuti ntabwo byaba igisubizo bahora buri gihe bashaka kongera buri gihe bashaka kongera iyo ntambara yo mu by'ukuri ntabwo yari intambara nta mpamvu igaragara uretse inyungu za Kagame uretse inyungu za kagatsiko ubwo rero ikintu navuga kubera ko mwabitangije ariko n'Imana njye mbona ibiri inyuma mu buryo tudasobanukira ariko tuzasobanukirwa nyuma ndabona yuko iriya ntambara izaba ndabona ko ari intambara izaba itoroshye cyane cyane ko ufite intwaro nyinshi
Kagame yize intwaro nyinshi ariko nubwo ahangana naje kwigisha hari akajambo na inge kubasomera nizere ko nta kibazo hari umurongo umwe muri biriya baravuga ngo nta mwami ukizwa nuko ingabo ze ari nyinshi intwari ntikizwa n'imbaraga zayo nyinshi nubwo abanyekongo bashobora erega Kongo ni igihugu gikomeye ni igihugu gikize wenda bashobora kuba batari baba organize neza baracyakanguka nibwo ya president wabo akigeraho ntabwo wenda bari babona umwanya wo kwisuganya neza ariko nubwo ibyo byose batabifite hari ikintu bafite Kongo bazi ikintu bari kurwanirira ariko abanyarwanda nta motivation y'icyo bari kurwanirira kwera yuko byose nibijya mu gatseko kamwe ubundi umuntu niyo yabadafite intwaro nyinshi ariko afite motivation azimpamvu ari kurwana urebe nk'hari yawenda muri Ukraine urabona ko abanyabutaka baho bazi wenda icyo bari kurwanirira niyo mpamvu Russia itari yahafata ariko muri Congo n'abanyarwanda nibarwana ndabona ngewe nta chance abanyarwanda bazagira kwera ko n'uganyarwanda afite izo ntwaro ariko none se ninde musirikare udafite umuntu mwene wabo ufunzwe nuwuye musirikare nuwuye mu rwanyu wa Kagame udafite umuntu wishwe n'inkotanyi aho ngaho rero burya nibwo nakubwira ngo ntuzi ikiri ku mutima bashobora kuba bari muri kiriya gisirikare kugira ngo abone kuramuka ariko nibabona uburyo aho kugira ngo batunge bagana muri Congo bashobora guhindukira bagatunga bagana mu Rwanda Murakoze Rev.Pastor Pastor Christine Coleman nagira ngo noneho tugaruke mu Rwanda nanone ibyo wacu ni byinshi cyane ubura n'icyo uvuga n'icyo ureka coga mu yarimbanyije iratangira ejo abantu barimo barafungwa icyo bitanga abakene ariko bafata nk'umwanda rwose barimo barayoragura bajyana kwa Kabuga no mu bindi bigo bafungiramo abantu ukibaza uti izo zacogamo z'ubuzima bw'abaturage bugahagarara bagahisha abakene noneho kugeza naho polisi unavuze mbonuriya uwo bita Jean Bosco umuvugizi wa polisi yavuga ngo abantu bose bagomba kuzaba barimo baseka ngo nahe nzaba izabikwisha uzagerageza uzaba urimo guseka ngo abo muhuye n'abanyamahanga mugomba kuba murimo museka twumvise ko n'abamotari ngo batoranyijwemo bazakora bigaragara ko za DMI zabo zizasigara zikora gusa batizeye n'aba DMI nubwo batizeye n'abo bamotari tukibaza uti mu bihugu byabayemo zacugamo nta namwe tugeze tubona amashuri afunga ariko mu Rwanda ho bafunze amashuri mpaka rwose icyumweru cyose kuriya gufata umuhanda umwe uva ku airport ukagera kuri za convention center no ku ya motel yabo ahandi hose bagashyiraho amapazia wabonye ahantu bagiye bashaka guhisha munsi y'umuhanda hatuwe n'abantu b'abakene bagashyiraho ibintu by'ibidrapo birebire cyane wagira ngo ni igikuta kugira ngo abazatambuka bazabona ibyo bintu bishushanyijeho impara n'imparage n'ibiki byose ariko barimo bahisha abaturage batuye inyuma ibi bintu byo kwigaragaza neza bikamera nka kwa kundi bavuga ngo imva iba ari nziza hejuru iteyeho indabyo ariko wayinjiramo imbere ugasanga karabaye hano umuntu uko ibintu kwitekinika byo kutita ku banyarwanda bagashaka kwerekana ko rwose bo ari ahantu heza gusa urabivugaho iki birababaje cyane biba bitaniye n'umuntu ukira akiyongerwa bene wabo noneho nk'abantu bazi kugusura nyoko yagusuye ugahita ujya muhisha ku gikoni kugira ngo batamubona nibyo barimo gukora madame Christine nuko rwose abanyarwanda nta mwanya bafite mu gihugu cyabo abanyarwanda nta gaciro bafite mu gihugu cyabo sinzi niba warabonye kandi ka WhatsApp kare kare gucicikana aho umudamu yarahagaze imbere mu mujyi nyine rwagati aho ubona ya ma high rise nyine ya ma etage maremare nuko umugabo ngo bita umugabo bamwita ngo kaburimbo ngo kaburimbo araza kuri video urabibona aramukubita urushyi arangije ngo genda wagitera hamwe we donko ntabwo bashaka uriya kaburimbo uramuzi kaburimbo ntabwo muzi gusa kaburimbo yaratuye igikondo kaburimbo akaba shefu w'interahamwe ndamuzi ari umucuruzi acuruza ibintu by'inzoga ari shefu w'interahamwe ariko
akaba ari muri ba bandi ba Rutirimara batumetsemo interahamwe zakoreraga iwe rwose n'iki byose ndibuka cyagiye igikondo bica ba bari bica babucyana ko interahamwe z'igikondo zagiye harya ku isoko zigafata ibiti byacugurishwaga byo kubaka n'imyase n'ibicyo bakubita bakica abantu n'ibyo bice barya bose baryaga kwa kaburimbo kaburimbo abahanga hari interahamwe ikomeye idarapo rwose iberi hari urubyiruko ariho ruhuririwe acuruza n'inzoga nyinshi cyane acuruzaga zimwe inzoga z'urwagwa ariko byaranyuzemo bitomoro n'ibitomoro ariko icyo yaje gutangaza abantu nyuma y'intambara aho kugira ngo abantu babone kaburimbo afungwa nk'umuntu wari waformaga intera hamwe n'ibiki byose ahubwo bahise bamuhemba kuyobora gereza ya Kigali ya 1930 uwo muntu abantu benshi ntabwo bamuzi ariko ngenda muzi aho kugira ngo afungwe nk'uko abandi bayoraga intera hamwe umva igikondo ari hagarariye intera hamwe z'igikondo hari haruguru y'isoko muri ibyo bice bya gikondo zirirwaga iwe aho yacururizaga urwagwa ibidomoro n'ibidomoro zica abantu zikubita abantu kumbi byari ku isiri na FPR kuko nyuma y'intambara yahise agororerwa kuyobora gereza ya Kigali ikintu cyatangaje abantu ya kaburimbo rukomejeho ariko abantu bashobora kuba batamuzi ariko ngenda muzi niho hari igikondo yari interahamwe mwe rwo hejuru ariko ba bandi batumitswemo na FPR ku nyuma y'intambara yahembwe kuyobora gereza ya Kigali urumva ko harimo ibibazo bikomeye cyane birababaje cyane urakoze no kumpa amakuru ngewe ntabwo nari muzi gusa nagize gutya ndavuga ntari koreka tubaze abantu uyu muntu baramuzi kandi abanyarwanda mujye mubamenya babagira nabi kuko hazaba warushya kabiri iregereje iri hafi ubwo rero ayo makuru uduhaye ndumva aragira abantu benshi akamara kuko abantu bakomeje kwibaza ariko uyu mugabo nindi uyu mugabo ntiyari yafungwa nubwo u Rwanda rutabikora inkiko zizajyaho nyuma y'ibi kandi biri hafi zizabikora kandi inkiko z'abantu nizimara kuvaho hazaza n'inkiko zo mu ijuru Imana nayo izaca urubanza nyuma y'urwo kwisi ubwo rero ikintu twari turi kuvugaho abanyarwanda nta jambo bafite mu gihugu cyabo abanyarwanda barakoronijwe ariko si ugukoronizwa umukoloni yaguhaga uburenganzira abanyarwanda wagira ngo bayobowe n'abazimu cyangwa se bayobowe n'amadayimoni ntabwo byumvikana ubwo rero nk'uko bivuze n'ukuri nta n'ucoga mu bindi bihugu yagiye abantu bakababuza ngo bere kugaragara uri kubuza abantu kugaragara uzi igituma se ari kubuza kugaragara nuko bazabona wenda bari kwikeka bakavuga ati bagira uwo bavugana nawe bakavuga ibyo tubakorera bakavuga ukuntu tubica tubafunga tubagira nabi njyewe rero itangazo naha abanyarwanda bishobotse ni ukuri kandi niba ari ubushake bw'imana dore iki nicyo cyari igihe cyiza cyo gukora proteste bakagenda bakajya mu mihanda iki nicyo cyari igihe cyiza ko abamotari bahaguruka bagahagurukira icyarimwe bakagenda bakigaragambya iki nicyo cyari niba koko u Rwanda rufite uburenganzira bwo kuba muri Commonwealth. If Rwanda deserves to be in a Commonwealth, ni ukuvuga ngo bemerera abantu ko bagira uburenganzira bwabo bwo kuvuga. Kuko abanyarwanda nibabikora Commonwealth ihari, nta kintu babakoraho, ntacyo babatwara kuko bakangwa ntabwo babikora, ndumva nta kintu babakoraho. Njyewe ndi gusaba Imana ngo habe hari Dawidi, habe hari Gideoni, umuntu wuzuye ubutwari nka idamanje, ariko bahagurukire rimwe, bagende bafata amapankarite mu mahoro, nta kurwana, nta kugirira umuntu nabi, nta gutera amabuye, bavuge bati abanyarwanda twaragowe, abanyarwanda barafunzwe, abanyarwanda barashimutwa, baricwa buri munsi, dore bisi imaze guhirika abantu babisha abantu dore gutya na gutya bakaza bitwaje amafoto bakagenda bakuzura mu mujyi Kigali bakigaragambya ndakubwiye bya bibindi ariko niyo mpamvu nabo nyine barimo gufata abo bose bakeka bakajya kubafunga niyo mpamvu nta muntu uzasohoka niyo mpamvu nta mashuri azafungurwa kubera ko harimo urujya n'uruza ntabwo bakwizera ibishobora kuba
abantu bose barafunze uretse mu gatsiko azabatembera n'amaveweti bambaye n'amakostime mutambaye costume n'ukuvuga ngo umujyi wose uzabasha gatwamo n'abari abasirikare bambaye za costume ubundi uhatambutse bambaye nabi bahita barangije kuba kubafata benshi banafunze ako cyo nuko hari n'abadamu bafatwa basize abana batitaye kuba bafite n'impinja ni ibintu bibabarira cyane aho ubona igihugu gishaka kwerekana abakire banyarutarama gusa ariko ntibashake kwerekana abakimisagara cyangwa mu gatsata abyo mpamvu mvuga ngo igihugu cyacu kirimo ibihugu bibiri madamu Rv.Pastor igihugu cyacu gifite bazareke n'iby'amoko byahututsi nsigaye nge ntakibiha n'agaciro igihugu cyacu kirimo amoko abiri abakire bagashize n'abakene nyakujya hisha bakajya kujugunya iyo ngiyo mu rwabayanga ye hari humura nshaka guhumuriza abantu bari kutwumva nibyo koko hari ubwoko bubiri kandi si mu Rwanda gusa ni no ku isi hari ubwoko bubiri ubwoko bw'abantu baba bashaka gukandamiza abandi kugira abantu nabi kubesha kuri manganya hariho n'abandi baba bashaka gufashanya bashaka ukuri nuko ngende kubona ku isi hose ariko ihumure mfite sinzi niba warabibonye hashize imyaka itari myinshi aho ikintu cyose ubinkotanyi isigaye ikora ibintu byose Kagame akoze amaproje atangiye zamaguye bakoze nka zira zo gufata rusesa bagina aho kugira ngo bibabere umugisha aho kugira ngo bibateze imbere ahubwo bituma bamenya abari njyewe ndakubwiye na twe twarasenzura ngo mana cyo ngamo ntibi ariko Imana niba iba yemeye ko iba ni ukuvuga ngo Imana igiye kwikoresha nayo nk'uko akoresha Paul Rusesabagina yarakoreshejwe kugira ngo isi yose imenye the real Kagame mbere abantu baramwubahaga mbere abantu bageraga u Rwanda bagapfukama ubu rero isi yose yarabamenye noneho reka twambike tuvuge urugero nka zira munzi bashakaga kuzana mu Rwanda u Rwanda rwo rwari rwishimiye amafaranga kumenyekana Christine rwose ntaciye mu ijambo Kagame ku ifaranga yakwica amapound miliyoni 140 ahubwo ari mu gahinda kenshi cyane kuko amapound miliyoni 140 ni hafi magana abiri mirongo itanu z'amanyarwanda n'amafaranga menshi cyane ariko bari bayamuhaye ngira ngo arwaye buriya ari yabonye none se buriya urabona iyo ugiye kugura inzu cyangwa hari ikintu ugiye gukora ushaka utanga avance ngira ngo avance bari bayimuhaye ahubwo ikibazo none se bazayamwaka icyo nicyo kibazo niba yamwaka se azayabasubiza nayo bari bamuhaye kubera yuko byabasabye kujya kwirukana ba bana babaga muri $1 campaign urabona iriya nzu yaribakiwe abana bacika cumi uziko babasohoye mu shisha itabona yaragiye kwibyaza umusaruro binababaje cyane bikoreye iriya zira nzu zubatswe na diaspora wenda n'imbere mu gihugu nabo barakotije ariko cyari igitekerezo cya diaspora aho na leta yagira ngo ishaka ijya kubyazamo umusaruro hariya Kagame ni umucuruzi ntabwo ari umuyobozi abantu burya tujye twitiranya ibintu igihugu cy'u Rwanda akiyoboye nk'aho ari boutique yiwe aho avanamo ikiro cy'isukari akavanamo akawashaka akavanamo ikiro cy'umunyagezo bashaka urabona ko iyo butike iri guhomba nicyo nakubwiraga ngo ibintu byose Kagame asigakora byose Imana yarangije kubivuma iyo akoze ibintu azi ko biramugirira neza ahubwo biramwegisipoza kurushaho dore nk'ubu urugero mu gihe bari muri biriya bya negosiyasiyo by'impunzi hari abanyamakuru benshi baragiye barambuka bajya mu Rwanda babandi ariko bakomeye ba ankoro za TV zikomeye zo mu Bwongereza bagaruka bavuga bati abantu bose twakoranye interview nabo tumaze kuhava babajyanye muri za DMI zabo muri za ribu ngo bajya kubakora wa investigation noneho baza bari kuvuga bati nyaboneka nta burenganzira buhari nta kuri guhari ubwo rero ku buryo Abongereza abaturage benshi b'Abongereza bamaze kumenya u Rwanda kandi bamaze kurumenya mu buryo bubi abantu bari gukurikira Kagame bamukomeyeho ni abantu babaye corrupted na Tony Blair na akagurupe gatoya ariko kimwe nuko Kisekedi yapfungutse amaso abakongomane bagafunguka amaso nabo bazafunguka amaso ubwo rero niba cogoma igiye kwa mu Rwanda
nabwizaba kubwiza bwa Kagame ndakubwiye Imana ishaka no kwifatana ikayikoresha none bakambara ubusa kurushaho ndabona ko rwose reka tubitege amaso naguciye mu ijambo bayavuga ngo upi inkindi igenda izamuka mu giti ni kugenda ushaka kugenda yerekana ubwambure bwayo abagabo nabo barazamutse hejuru ariko umwe urabona ko aka kanya buri kantu kose kandi rega abana bivuze ngo iminsi y'inkindi iyo yageze ngo ibiti byose biranyerera FPR buri gashushanyo kose irimo gukora abanyamerika barimo guhita babasubiza hasi urabona ko babayeho ku kinyoma nta utabizi mapping report bari bazi ko rwose nta hantu izigira igaragara ariko kigaragara cyo nuko niho birimo kwerekeza amaherezo y'inzira ni mu nzu nkaba navuga ngo niki akakanya muri analyse zawe mu mbone zawe bari abantu ba Kigali kubera iki bakomeje gutsimbarara kubirimo kubacika abatinya kuvuga ko ubutegetsi bwa Kagame biri mu marembera barimo barakina burya abadiktateri bose iyi faze bayinyuramo faze hari igihe bagira cyo kuzamuka bagakanga rubanda bakabaririmba ariko akaba n'igihe cyo kumanuka kandi abadiktateri bose barabitinya ari naho ubona baba bakura ibishoboka byose ariko urabona ko ibyo barimo gukora byose birimo birabaviramo ibibazo bikomeye ahantu nkibuka ubwo Kagame yamereye nabi inkuru nziza muri za 2015 muri ubwo yavuga ngo araribwaribwa n'iki abanyamakuru babaje inkuru nyakwigendera inkuru nziza bati kubera iki gihugu cy'u Rwanda buri munsi kidushotora kiduteza ibibazo amakudeta n'ibiki abazungu kabari ari twibatuka bagira gute inkuru nziza yarabwiye ati kuba bidakunda none ejo bizaba bishoboka aka kanya wundi we murayibona bimwe yababwiraga ati mwihangane mwebwe murinde igihugu cyanyu muzibire uri ukavuga ati muzibire ati muzibire umunyarwanda atinje nta kindi kimugenza ni nikeri yataze kwiba mwebwe mufunge atabona hamenera umwanzi kuba bidakunda none ibimenyetso turabifite abo twafashe turabafite tuza igihe kizagira none koko nkuko yabuze ati kuba bidashoboka none ejo bizaba bishoboka ni igitangaza ko n'abanyamerika batera umugongo kari agatsiko bakavuga bati ubujura bwanyu muri Congo muhagarike babwira bati mu duheze dusize bagena bacu bakihagararaho abanyamerika bakababwira bati muzabyirengera bizakurikiraho nibi mutangiye kubona utunyanga twose Kigali irimo gukora barimo bakubita ku ntoki kandi Kigali ntishobora kuba muri Congo kuko ubukungu bwabo ubujya wumva bwose bushingiye ku byo biba muri Congo bakabirukanayo Kagame niyo mwamwihorera bari abasirikare bazamwirira kuko ntazabona yo kubahemba none Christine Mukama ndabona turimo rwose kwegera ku musozo w'ikiganiro navuga ngo mbere yuko dusoza ikiganiro wafata umwanya noneho rwose ukagira ubutumwa ugenera abanyarwanda ugenera n'abumvurumi rw'ikinyarwanda mu karere none ukaza gusoza ugira n'ubutumwa ugenera iriya leta ya Kigali kugira ngo yunamure icumu kandi imenye ko icyaba cyiza ari ukuganira n'abanyarwanda kugira ngo turebe ko izi ntambara barimo bategura zaburizwamo kuko tubizi ko ibi bizagira ingaruka kuri buri uwo ari we wese kuko buriya ntawe utagira umuryango hariya kandi ntawe wifuza ko ikibi cyagera ku banyarwanda cyane cyane ko tubizi ko bitabareba ari inyungu z'abantu batatu Christine Mukama iyi ntambara ubona igiye kuba muri Congo ni triangle hejuru hari Kagame iburyo hari umugore we ibumoso hari James Kabarebe muri Congo hakaba uriya perezida bavuyeho Joseph Kabila na n'uyu perezida uriho Felix Antoine Chilombo n'izo ntambara zirimo na amakontrakti y'ubucuruzi bafite ariko barangiza bakabeshya abanyarwanda ngo FDLR ngo wat ariko kiriho turabizi ko ni amakontra basinyanye na bariya abaperezida kugira ngo bakomeze kwiba Congo ariko bakomaneka bavuga bati enough is enough mwaratwishe bihagije mwaratwibye bihagije mugihe hakurya niba mushaka kuza kugira ibyo dukorana mu bucuruzi ntimugomba kwinjira nk'ibisuma mugomba kwinjira mu komanze ijambo ni ryanyu Pastor Christine murakoze analyse rwose yawe ndabona wayikoze neza ndabona nta n'ibindi byinshi nakongeraho hari ukuntu waruvuze ariko ko
bari mu marembera none kuki bakomeza bakamera nk'abiyahura erega none si yorenze umurongo utukura yorenze umurongo utukura avance se muri recule se muri bien muri na avance niko bavugara sinzi niba ari ibyo ariko ndakubwiye ngo iyo wahisemo kunangira umutima niwicishe bugufi ugahitamo ubwibone ugahitamo pride ko ariyo ikuyobora pride nyine irakuzamura ikagushyira hariya hejuru ikintu cyageze hejuru nta kindi gisigaye uretse kugwa ngo ba bikabirarangiye ubwo rero nta shiti imana iri kubarwanira abanyarwanda abanyarwanda kazi ntabwo yabibagiwe muri ntama zidafite umushumba ariko mwibuke umushumba w'abashumba bose kandi arababwira ati mwere kugira ubwoba ni mushirike ubwoba ni mujye ku mavi musenge ni mwiye mwishyire hamwe muvuge muti ntabwo twemera ko mutwica muturangize inama nagira abanyarwanda iya mbere ni ugushirika ubwoba inama ya kabiri mwere kugira ngo mwemere ko hari umuntu ubica ni mwitondere tekinoloji kuko nizo bakoresha babica bari abantu bica mu mabasi bari abantu bica mu matagisi benshi burya babibonye kuri telefone niba muri kudiringa nabo n'abantu bakora nk'abateroriste ikintu cyiza ayo matelefone mwashyire hasi mubeho mu buryo tradisiyonere busanzwe nimushake za kamera ahantu hose mugiye mube muri kamera ku buryo n'iyo umuntu azakwica ariko nibuze ako kafoto tuzaba twakabonye hano muri amerika tukaba twakabonye muri canada tukaba twakabonye i burayi mwebwe mwibuke yuko kagame arabatinya kurusha uko mumutinya kuko mwebwe nta cyamwakoze mwebwe ntabwo mwica umwicanyi ni we ugomba kugutinya burya aragutinya cyane menye uwo uri we uri umuntu abicanyi babona bagatitira bakagira ubwoba ngaho rero murika kandi niba mufite kuraje mu gihe cya cogumu nimugira ikintu mukora nimusabe mu gihugu hari ba idamange bari ahantu mu gihugu hari ba gideyoni mu gihugu harimo ba yoshua mu gihugu harimo ba eliya mu gihugu harimo abantu ba dawidi b'abarwanyi bakomeye imana yatoranije abo bantu bazabamara ubwoba kugira ngo muhagarare ariko byose bigomba gukorwa mu mahoro mu rukundo no mu bumwe nta kindi narenzaho uretse kugusaba ko navuga agasengesho kamwe nsengera abanyarwanda ariko ikindi nabwira leta y'u rwanda navuga ngo murekeraho ibyo mwakoze birahagije ni ryari amaraso mwayahaze nyaboneka intwaro zanyu nimo zishyire hasi zo kwica abanyarwanda wenda imana hari ukuntu yareba ukuntu ibakiza wenda ibigiye kuza biraza kandi ni mwebwe bizaza bihika byaba rero byiza nibuze imana ihageze igasanga mwavuze muti imana tubare twarishe mugahagara guhera uyu munsi ikindi ese imyaka 30 mwahawe kugira ngo muyobore ko byabananiye mwaretse abazi kuyobora bakayobora ngo kwa perezida ntibyoroshye oya kwica abantu nibyo bikomeye ariko uko mubishobora nimurekeraho ngaho nimuhereza abandi byaba bibaye mu buryo bw'amahoro cyangwa se mu bundi buryo mushaka bizaba ariko igihe cyanyu cyarangiye nimugendereho mu mahoro nimuveho mu mahoro ariko nimuha abanyarwanda amahoro nibuze ku buryo sinzi ariko ubwo uri kwibaza ukuntu bazavaho batibuka perezida Kagame yaravuyeho igihe cyagera yatariki yatangiyeho ntagire n'umuntu n'umwe mwibuka ariko ibyo bintu wabyumva njye nabagira inama mwere kuvaho mwanduranyije nimuveho mu mahoro ibyo kuganira njyewe ntabwo mbizi sinzi ko umuntu aganira n'abantu bahitamo guhora bica none se habyarimana ntiyabikoze sinzi niba ari byo gisubizo
ariko ari wabemera ko ari cyo gisubizo nabwo imana ibihe umugisha ariko nzi yuko ibintu bigiye kurangira byaba byiza rero bavuyeho neza murakoze murakoze levira pasteur Christine Coleman nkuko yawe dusabye kushaka gusoza nisengesho uwo mwanya murawufite rwose reka twicishe bugufi bene data dusenge aho ibintu byose byananiranye imana irashobora abanyarwanda bari kurira abanyarwanda bari kuniha imitima yabo mana yaramenetse birengeje kumeneka harafite imitima ahari no guteranya bitashokera umuntu ari kuri imana ishobora byose turagusabye rero ngo ingoyi ziziritse abanyarwanda uzikate uzikure uri imana ishobora byose turagusabye ngo muri iki gihe icyo ngomo igiye kuba mana niba ubyemeye kwibaho igaragaze ari wowe uhabwa icyubahiro icyubahiro ntikijye ku gihugu cy'u Rwanda icyubahiro ntikijye kuri Kagame ahubwo icyubahiro kibi cyawe mana ishobora byose uzaho buri muntu wese ari abanyarwanda bagiye kwicwa n'inzara abanyarwanda bagiye kwicwa no gushimutwa no kurigiswa no gukubitwa amasasu mana turasabye ngo ubirangize ubikureho kandi abayobora abandi muri ibikorwa by'ubugizi bwa nabi turagusabye mana ngo bazafatwe mpiri bashyikirizwe ubutabera mu Rwanda nihabeho amahoro nihongera habeho ubutabera nyabwo mana igihugu cy'u Rwanda ntukibagirwe tabara vuba ubwoko bwawe ukunda girira neza abanyarwanda bavukijwe dignity yabo abanyarwanda bavukijwe ubumuntu mana bo basubize kandi byose birangire agahinda kose ugakuyeho ahubwo abamahoro urukundo n'ibyishimo mbisabye mu izina rya Yesu Kristo amen amen murakoze levira pasteur Christine Coleman nange nongere mushimire mu izina rya radio ubumwe mvuga nti ni iby'agaciro rwose kuba muganije abanyarwanda turi mu bihe bikomeye ariko tukababwira ngo imbaraga ni zacu ubushobozi ni ubwacu nitwege twenyine abanyarwanda tuzikiza ikibi tuzaharanira ubumwe n'ubwigenge nyabwo bwiyunge nyabwo ntabwo tuzabivana mu bihugu bikomeye twebwe ubwacu nk'abanyarwanda ariko tuzishakamo ibisubizo tukagira ibyo dukemura nkaba nakongera gushimira abo bose babigaragaje kandi barimo kubizira ntitujya twibagirwa Deo Mushaidi ba Idamange ba Aimable Karasira bariya ba Teo bariya ba Paul Sesabagina ziriya ni intwari kandi akaba ari n'izuba rimurikira urumuri rumurikira abanyarwanda mu ino nzira turimo yo kwibohora ingoma y'igitugu nkaba navuga ngo abanyarwanda nyarwandakazi nducibwa intege n'ibi byose birimo kuba kubera ko tubizi uko bizagenda kose Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho murakoze rero nk'uko bisanzwe iki kiganiro mukaba mwari mwagiteguriwe kandi mukigijweho nanjye François Mutuyemungu fatanyije na ekipe tekinike nkaba nongeye gushimira by'umwihariko Rev. Pasteur Christine Coleman kuba yatuboneye umwanya akaganiriza abanyarwanda muri studio za radio umwe murakoze